aravuga ati jewe sindi bujye kubugamira kuri data cyangwa kuri mama, ibyo nabonye ndabivuga kuko byangiza bibikomere. Bamusaba ubuhamya mu nkiko gacaca. Uwo mwana yarahagurutse aravuga ngo njyewe nabonye data akora ibintu by'ubunyamaswa, abantu bahungiye iwacu mbona mama atabaho urukundo rwari rukwiriye. Atanga ubuhamya mu nkiko gacaca, aduha ubuhamya aravuga ngo ndi mu nzira turimo duhunga bambaye ingata ku birenge batakibasha kugenda, yarahetse murumuna we amumarana ukwezi mu mugongo atazi yuko yapfuye. Nongeye kubashimira abakunzi ba Quest TV, nshimira abantu mwese mukunda kandi mukaduha ibitekerezo ku makuru n'ibiganiro bitandukanye tubagezaho. Uyu munsi turi kumwe na Pastor Yves Karinda, umuvugabutumwa ariko kandi akaba n'umuntu cyaduha ibitekerezo ku ngingo zitandukanye. Yves twaganiriye iminsi ishize nagiye na feedback, ariko ingingo yifuje ko twaganira uyu munsi mbere kwenda tuza kurangira ngo turebe ibijyanye n'ibikomere. Ibikomere ngira nko pastor tuza kureba mu buryo bwagutse. Ese tugerebye amateka u Rwanda rwanyuzemo, tukareba aho rwanyuze n'ibihe ruri mu munsi, tukareba ingaruka z'ibyagiye biba, birashoboka yuko ari umunyarwanda waba utuje nta gikomere yahuye nacyo. Ndabihuza nuko hari umuntu umwe derutse kuganira wambwiye akantu, avuga nti uburyo akambwiyemo nkeneye umuntu uzi ibintu by'isanamitima uba mu bintu by'amatorero, ushobora kumva yuko we yavuga ko abanyarwanda twese twabaye ibisenzegeri mu ngeri zitandukanye no mu buryo butandukanye. Ibyo barabivugaho iki? Urakoze Theo. Ngira ngo hari nakongera ntangira nibwira abanyarwanda. Nitwa Yves Karinda, ndi umupasiteri. Nk'uko bivuze njyewe Imana yampamagariye gukorera mu bumwe n'ubwiyunge. Ikibazo mbarije ni cyiza cyane n'abantu benshi bajya bakibaza ku bijyanye n'ibikomere. Burya igikomere kibaho, ariko igikomere cyo cyongeyeho ibintu bigera nko muri bitatu. Iyo cyongeyeho kuba warabuze abawe ukamenerwa mu maraso, ni igikomere gikomeye udashobora kwibagirwa. Cya kabiri, iyo ufite umuntu wawe ufunze burundu bw'umwihariko, yenda utazi n'ibyabaye abona ari ibigukorerwaho, ni igikomere cy'umwihariko. Icya gatatu, igikomere ni cyo kuvuga ngo abanyarwanda ibyo twanyuzemo byatanze ibikomere bikomeye. Amaraso yaramenetse, igihugu cyarabohowe, buri wese agendana igikomere cye, ariko noneho buryo abantu bariyakitinga ugasanga bigiye bitandukanye. Nk'uko nabivuze, nshima leta y'u Rwanda cyane, Government of Rwanda, gahunda bashyizeho y'ubumwe n'ubwiyunge. Ubumwe n'ubwiyunge mbona cyane niho igisubizo cy'ibikomere by'abanyarwanda kiri cyane. Ariko se bwagezweho 100% turebye uko situation imeze uyu munsi? Theo ndagushimiye. Ubumwe n'ubwiyunge ngira ngo no mu kiganiro cyashize nayo kuganirijeho. Ubumwe n'ubwiyunge ni urugendo, ntabwo ari ikintu gitangira ku kanya. Nihereyeho ngo urugero rwanjye ndakubwira ngo abanjye bose bashize muri jenoside, ntabwo bari bakeya. Iwacu twari abana 8, ariho n'uwa 9 iwacu, ngira ngo hari mu muryango nyarwanda bibaho. Yari umwana tuvukana kwa data wacu. Data wacu yabaga i Burundi, ariko umwana we akaba mu Rwanda, yabaga iwacu. Uwo twarakuranye, twarareranywe, buryo umuntu mwarira ngo wari umuvandimwe wawe. Njye nabuze abantu 9 mu muryango wanjye, mbura data, mbura mama. Ariko icyo shaka kuvuga ni iki ngiki. Ni ukuvuga ngo imbabazi jyewe mvuga, ntabwo nari umuntu ukwiriye kuvuga imbabazi. Iyo ubuze abantu bawe bose ukabura umuryango wawe, usigara nta na kimwe ufite. Iyo udahagaze neza ngo uhagaze mu buryo bugaragara buri positive, utangira kugira umutima w'urwango, ukanga bakwiciye, ukanga u Rwanda, ukanga abanyarwanda, kuva ushaka no kuba umunyamahanga mu rundi ruhande. Yenda turaza kubiganiraho mu buryo burambuye, binaciye mu buryo jyewe naciyemo. Biragoye kongera kuba mu gihugu wari ufite umuryango uwubona, ufite bashiki bawe, ufite basaza bawe, ufite ababyeyi, ukababura denku. Bivuze ngo ni ibintu bibabaje
abantu bazize uko bavutse, abantu bazize uko batiremye, abantu barabavumbuye ibyo babaziza. Kenshi burya wasangaga batanabizi. Hari abari bazi amateka y'inkotanyi uko zitashye cyangwa abanyarwanda bashaka gutahuka baza mu gihugu cyabo, ariko hari n'abandi batigeze bayabwirwa. Ariko none ibyo byose bikagugwaho umunsi umwe, nk'uko yenda n'abateguye jenoside nk'uko banayiteganyaga, harimo uwitwa Bagosora yaravuze ngo nje gukora ibyahishuwe, ngiye gutegura apocalypse. Ndetse n'abicaga muri icyo gihe baravuga ngo imperuka y'abatutsi yageze. None ukagira gutyo ukabona tudenku ubuza umuryango wose, cyo ni igikomere gikomeye. Ariko noneho kubizamukamo nk'uko nakubwiye ngo ni urugendo rurerure, ukavuga ngo uyu munsi ndimo ndavuga imbabazi. Ubundi ntabwo bikwiye umuntu ufite ibikomere nk'ibyo. Ibi nagira ngo tuze kujya kuko nagira ngo twumve ku bijyanye nakwazaga by'uko niba ubwiyunge wavuze ati ni urugendo, ariko mu kureba neza aho bigeze, reka nguhe urugero rumwe kugira ngo wenda wumve ikibazo ahantu kiri. Duherutse kwakira umuntu wari burugumesitiri wa komine Karengera muri Cyangugu. Uwo nguwo yishe abantu barimo umubyeyi wa Padiri Ubardi watabarutse ejobundi. Hanyuma araza amusaba imbabazi. Padiri Ubardi aramubabarira ndetse agerekaho kurihira ishuri abana be. Muri make baba nk'abana be mu gihe undi yari afunze. Urumva yaramubabariye ko yemeye ibyaha, yarimo nakita baruharwa kumva ari n'umuyobozi yari burugumesitire. Hanyuma afunga imyaka 20. Icyo gihe cyose abana barirwaga nande na Padiri Ubardi. Icyo kiganiro narebye komantere ziriho, cyane bisobanura avuga ukuntu yicuza, avuga ukuntu yafatanyije na Padiri Ubardi bakajya bajya mu byo ubwiyunge nyine agasaba imbabazi, akangurira n'abandi bantu kwemera ibijyanye no gusaba imbabazi no kugaragaza aho bataye imibiri y'abishwe. Harimo Padiri Ubardi nawe akagenda nawe akangurira abarokotse gutanga imbabazi. Komantere zari ziriho zari izo kumutuka. Uwo muntu ubutumwa yatangaga ni muri rwa rugendo n'undi kugira ngo akangurire abandi bavuga ati no muri gereza baracyari ndacyafite gahunda yo gukomeza. Bakoze ibyaha biza ariko bavuga bati sinshaka kubyerera mvuge ko nisha abantu, ndacyakomeje kugira ngo nagize ubwoba. Ndavuze se niba ahari avuga ngo yarababariwe, ari muri sosiyete avuga ngo ese koko yarababariwe, narabonye ibitutsi bamutuka, ari umuntu ubyerera akavuga ati ngiye nasabye imbabazi, agira ikintu bivuga. Theo, ndagushimiye cyane. Ubundi umuti cyangwa se igisubizo ku banyarwanda no ku gihugu cy'u Rwanda uri mu bumwe n'ubwiyunge, cyangwa mu yindi mvugo mbigarure kuko n'ubundi birajyana muri porogaramu ya Ndi Umunyarwanda nyakubahwa Perezida wa Repubulika yashyizeho. Ngira ngo ugende wagiye ubibona, umuntu akaba ari umuyobozi afite umwanya nta n'ikibazo yari afite, ariko akavuga ngo muri ya Ndi Umunyarwanda tuvuga nanjye nagize uruhare, nubwo ntafashe umupanga ngo njye kwica abantu, ariko aho nari ndi kwiga mu mahanga hari inyandiko nakoze. Iyo nyandiko nakoze ndasaba abanyarwanda imbabazi ko ishobora kagize impact ku bwoko bw'abatutsi bwahigwaga, kubera ko navuze ngo abatutsi ndabona barimo baba benshi mu mashuri, bitandukanye na gahunda y'iringaniza yari iri mu gihugu icyo gihe, kuko icyo gihe baratoranyaga. Akavuga ngo nanjye nagize uruhare nandika ibarwa muri ya porogaramu ya Ndi Umunyarwanda. Ni ukuvuga ngo uvuze igikorwa yakoze kijyanye n'ivangura ry'amoko, uriya muntu yakitangaje muri iki gihe muri Ndi Umunyarwanda, ubundi nta ngaruka n'imwe bikwiye kumugiraho. Kandi koko nta none nyine ndi kukubwira niba ibyo bitutsi nabihereye hasi, naratunguwe cyane. Nibazaga ko abantu bari mushime bati byibuze nk'umuntu wari burugumesitiri, ubwo naravuga ati byaramfashe kuko nk'umuntu wari umuyobozi nakanguriye abo nayoboraga agenda ari burugumesitiri, baranyumva nabo bumva akamaro k'ubumwe n'ubwiyunge. Ariko ubwe nabonye uburyo bamuvuze, ndavuga ngo ese biroroshye yuko undi muntu yabyerura agatanga ubwo buhamya amaze kubona yuko uwabutanze nayo ingaruka byamugizeho? Ntabwo dukwiye kwita ku ngaruka cyane, ahubwo twita ku ngaruka nziza icyo bitanga. Ni ukuvuga ngo ni ku mpande zombi. Reka buriya yenda ntitukajye tunajya muri nuza, yenda ndaza no kubwo ubuhamya bwanjye. Nakubwiye ngo ubumwe n'ubwiyunge ni urugendo.
no mu kiganiro twigeze kugirana ndakubwiye ngo komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge yajyaga igera ku musozi runaka abantu bakirukanka bose bagahunga. Ntawe ushaka kugaruka muri ya mateka mabi, ariko amateka mabi nkubwira burya ari impande ebyiri, hari impande z'abishe, hari impande z'abiciwe. Nta n'umwe ushaka kubigarukamo, nubwo njye naba ndi umuturage utuye neza, ndi n'umuturage neza wuzuza gahunda za leta y'u Rwanda, ariko nkaba afite uwanjye wiciwe. Mpereye ku gitabo cya kindi twavugaga cya gihe ngo icyaha kuri bo n'ikimwaro kuri jyewe. Benshi bajya bashaka kwitandukanya n'ariya mateka, kandi kuko hari benshi batagize n'uruhare mu mwicwa. Hari na benshi bagijije abicwaga, babishe, babaprotektinze, bishyuye. Barabizi hari abafite mu Rwanda bitwa abarinzi b'igihango. Abarinzi b'igihango bagiye banabigororerwa bakavuga ngo uyu muntu yakoze icyo abandi batakoze. Ubundi mu bumwe n'ubwiyunge umuntu akora icyo abandi batakoze. Ni ukuvuga ngo yenda ndabanza no kwihanganisha abagizweho ingaruka z'abakoze jenoside, ariko bo ubwabo batarabigizemo ingaruka. Ndaguha urugero, umwana yavutse muri 1996 cyangwa se yavutse 94 cyangwa 93, yisanga ababyeyi be bakoze jenoside. Ntawe uhitamo aho avuka, ntawe uhitamo umuryango runaka, ariko mu kwisanga barakoze jenoside asanga avuga ati iyaba ari jyewe ntago ndaba narakoze gutya. Ni ukuvuga ngo niyo mpamvu icyaha kigaruka kikaba gatozi. Bino bintu ndagira ngo tuze kubivugaho mu buryo busasa inzobe kugira ngo badukurikiye nabo babone yuko twabaye realistic cyangwa se tutabogamye. Muri iyi minsi ku mbuga nkoranyambaga hariho urugamba rwo kurwanya abapfobya n'abahakana jenoside, ariko ni nako hari abantu bavuga ngo wowe uruwo kwa kanaka, urumva reba uko gisa, uruwo kwa kanaka wowe w'umujenosideri. Ese ubu ku mpande zombi ntabwo ari ikibazo? Ese wowe kwa kanaka wenda tweka umwana wavutse muri 1996, uwo kwa kanaka bigarutse gute kandi cyahari gatozi? Urakoze cyane. Muri make icyo ashaka kuvuga, yenda ndashaka kuza kubivuga mu buryo burambuye, ndashaka kubihera mu mizi. Ndashaka kubihera mu mizi, nimera mu mizi ngaragaza ibikomere, ninjya kugera ku bikomere ndagaragaza uburyo biri bukemuke, ndagaragaza n'inzira y'ubumwe n'ubwiyunge ari bugenda igana. Ntawe uhitamo aho avuka, ntawe uhitamo umuryango yakuriyemo. Njyewe naravutse nisanga mu muryango wahigwaga, ngira ibyago abanjye bose barashira. Igikomere cyane n'uvuga ngo abanjye barashize n'ikigeretseho ikindi bazize uko bavutse, uko batiremye, barahigwa n'ibyo babaziza kenshi wasangaga benshi batanabizi. Icya kabiri ndahera no ku miryango y'abishe nabo. Hari umwana wavutse yisanga mu muryango mama we na nyina, se, nyina bose barafunze, barazira jenoside yakorewe abatutsi. Kandi we uwo muryango yawisanzemo, nta ruhare yagize rwo kuba yavuga ngo navutse muri uyu muryango, ahubwo avukana ibikomere byo kugemura muri gereza. Yenda nanakubwira ndanagwa n'urugero, yenda nibiba na ngombwa ndavuga n'amazina. Hari umuntu twasenganaga wari ufite igikomere nk'icyo, binagerekaho bamuhamagara mu nkiko gacaca kugira ngo avuge ibya se na nyina. Yari yaramenye umwami Yesu, yari yarakijijwe, aravuga ati jyewe sindi bujye kubugamira kuri data cyangwa kuri mama, ibyo nabonye ndabivuga kuko byangiza bibikomere. Ndamukunda cyane n'inshuti yanjye, dukorana no mu bintu byinshi. Bamusaba ubuhamya mu nkiko gacaca. Yenda ngaruka inyuma ndibuze kuza kubivugaho, yenda mu rugendo u Rwanda rwagize uhereye yenda nyuma ya jenoside, bijyanye n'ubumwe n'ubwiyunge, bijyanye n'ibyagiye biba mu Rwanda. Ni ukuvuga ngo uwo mwana yarahagurutse aravuga ngo njyewe nabonye data akora ibintu by'ubunyamaswa, abantu bahungiye iwacu mbona mama atabaho urukundo rwari rukwiriye. Atanga ubuhamya mu nkiko gacaca. Icyo nari mvuze, inkiko gacaca burya ntabwo zabaye ku isi yose, ni umwihariko ku Rwanda, ndetse bagira bavuga ngo ni ubutabera bwunga. Ubutabera bwunga butandukanye n'undi butabera. Undi ahandi iyo ukoze icyaha itegeko ako kanya rikugwaho rigahana, ariko kuko ari ubutabera bwunga hiyongeraho n'imbabazi za Perezida wa Repubulika. Baravuga ngo nimwemera icyaha mukavuga ibyo mwakoze, benshi bagiye bahabwa imbabazi no kwemera icyaha byonyine kuko ari ubutabera bwunga.
hari ibyo bigabanya. Umuhungu yarahagurutse turasengana, n'ubu ngubu yenda nzanagukonekita nawe aguha ubuhamya bwe akubwira ibikomere yagendanye byo kugemura imyaka 10 afungiwe se na nyina arera abana basigaranye kandi atari wakoze icyaha. Theo, ibyo uvuga ibikomere mu banyarwanda biracyari byinshi kandi biracyari bibisi, ariko umuti ni umwe. Ameze gute uyu munsi? Uyu munsi abayeho, yariyubatse, hanyuma umuryango avuye kwiga mu mahanga, avuye gukora PhD. Ababyeyi be barafunguwe kubera inama we yabagiriye. Yavuze ati papa, gute wahaka n'ibyo wakoze muri jenoside niboneye n'amaso? Hajemo ikibazo cy'umwana na se. Avuga ati gute wahaka n'ibyo ibyo wowe wakoze kandi nzi nabonye neza? Ese wahakana umuryango wo kwa runaka? Ese wahakana abatwari duturanye? Ese mama, uribuka ko abana twanganaga baje guhungira hano ukadushyira uruhande rumwe abandi ukabashyira ku rundi? Yitwa Emile, nta nubwo muhisha, ubu afite PhD, ari mu mirimo ya leta arakora. Ni umuntu wa mbere ufite intambwe, agatera intambwe akajya akavuga ngo nabonye ibyo data yakoze, nabonye ibyo data mama yakoze, kandi ngendana igikomere cyo kurera barumuna banjye. Ariko uyu munsi turasenga. Amayeri magambo, umuntu washinje cyangwa se watanze ubuhamya bufatika muri gacaca kugira ngo abo babyeyi bafungwe n'uwo mwana, n'umwana wabo bibyariye. Byabaye muri gacaca zo muri Huye, yenda nuna ashaka ubuhamya tuzamuzana. Akwihera abakurikiye na Emile nabwo ndaza gukurikiza ikiganiro, abayiteguye kuzatanga ubwo buhamya kandi ari proud yabwo, kuko ari muri bamwe bagize uruhare kugira ngo ubumwe n'ubwiyunge bugire intambwe bwongera kugeraho. Erega burya komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge itanze ikavuga ngo ubumwe bw'abanyarwanda buri kugera runaka, hari ibyo bashingiraho, bagashingira ku bacitse ku icumu, bagashingira no kubakoze jenoside no ku miryango yabo. Emile ariho atanga ubuhamya kandi yitandukanyije n'ibikorwa bya papa we na mama we. Yenda akakanya yenda nongera nanabwira imiryango y'ababo bishe abantu muri jenoside bisanze bari muri iyo situation, ntabwo aribo bayikururiye. Byaba ari ibyago, byaba ari amakuba, baramutse batekereza nk'uko ababyeyi babo batekerezaga. Ngira ngo hari mu kiganiro wagiranye ubushize na madamu wanjye twari turi kumwe, yarakubwiye ngo mu bantu basize bakoze jenoside uyu munsi hari abo bitwa abahombyi. Wageze mu myaka y'ubukure, yakoze jenoside, yamenye amaraso, icyaha kimuri ku mutwe, aravuga ati ninza mu Rwanda ngahanirwa ibyo nakoze, irongera ku myaka yanjye, ndisanga ashobora kuba narapfuye, ariko noneho se ndagenda gutya, reka ngira abo tujyana, reka ngira abo nshyiramo imitekerereze yanjye. Ariko ugasanga ibyo ngibyo ababyumva muri iki gihe ni bakeya. N'ubushize mu kiganiro twakoze twaravuze ngo abanyarwanda bamenye ubwenge. Uyu munsi nta muntu wifuza ko yajya imbere y'ubutabera arimo asobanura ibintu bijyanye na jenoside cyangwa se asobanura uburyo abantu bapfuye, kuko abanyarwanda bamenye ubwenge. Ntabwo tukigendera muri ya mitekerereze ngo nimuze tujye mu muhanda twigaragambye, nimuze dukore ibikorwa runaka, ahubwo umuntu wese w'umunyarwanda aho tumaze kugera, uko iterambere rigenda riza no mu mitekerereze n'iterambere ririmo, uravuga uti icyo igikorwa ngiye gukora kizagira ingaruka ki ku banyarwanda, bigatuma umuntu yiyubaka. Ariko ngarutse cyane ku kintu wavuze cy'ibikomere, Theo, ndakubwiza ukuri ku kijyanye n'ibikomere, n'urugendo rurerure cyane. Nakubwiye ngo ibikomere byaje kumenwaho amaraso, ibikomere byaje gutuma wikorera ingaruka z'icyaha runaka, ibikomere byaje gutuma urera barumuna bawe n'umuryango wawe wose, ibikomere byaje gutuma utangirira ku busa ukiyubaka, nk'aho u Rwanda rwahereye rwiyubaka ruhereye ku busa. Ibyo bikomere biba bikomeye, ariko ndashima gahunda za leta y'u Rwanda ko bagiye bagira uruhare cyane mu isanamitima. Ntabwo byoroshye, ariko nakubwiye ngo ni urugendo rurerure. Reka duhereye icyo gihe nyine tuze tugera uyu munsi, ariko tunarebe ibyo nakubwiye kugira ngo tuze kureba impande zombi, twumve neza, kuko hari ikintu kimwe gihari. Ejo bundi hari ikiganiro kimwe perezida yagiranye n'ikinyamakuru mpuzamahanga, nubwo hari abagikorera interpretation mbi cyangwa se bagisobanuye ko buri wese abishaka, buri wese afite uburenganzira bwo gutekereza. Hari aho yavuze ati reka nabivuga mu nyito cyangwa se mu ijambo yavuze,
yaravuze ati reka turabizi ko ari abahutu bapfuye ariko batapfuye bazira yuko ari abahutu. Hari umuntu reka tuze kuvuga reality byabayeho, hari umuntu ushobora kuba ari mu gihugu runaka cyangwa se wenda no mu Rwanda, akaba njya numva ahantu bavuga za tingitingi za Mugunga, abantu bagiye muri sitasiyo zitandukanye, arabishwe n'amacinya, arabishwe n'inzara n'iki, abo bose ni ingaruka z'amateka. Ndagira ngo nituza kuvuga tuvuge ngo abo bantu bose ibikomere byabo cyangwa se kugira ngo umuntu akwiye kubafata gute, hanyuma kwa kwirinda ko bya bintu kuri social media n'ahandi bamwe bakomeretsa abandi, ibyo byakorwa gute? Theo, ndagushimiye cyane. Nakubwiye ngo cyangwa ibiganiro twagiye tugirana, nakubwiye ko ndi muri bamwe mu bagize uruhare mu kubohora igihugu cyacu. Njya nkunda ijambo Perezida wa Repubulika yavuze ngo Rwanda is liberated once and forever. Ni ukuvuga ngo u Rwanda rwarabohowe kandi burundu. Kandi noneho mbwira n'abantu basenga cyangwa n'abajya bavuga ku Mana, benshi twagiye tubona ibikorwa. Ndakubwiye ngo ndi muri bamwe bagize uruhare mu kubohora igihugu cyacu. Impamvu mvuze kuri iyi gahunda, kuri ibi ngibi, ni ukugira ngo nguhere mu mizi. Theo, buryo ugiye kureba ikintu Imana n'ibikorana na leta y'u Rwanda, intsinzi ubwazo u Rwanda rwagiye rugira bikwereka neza ko Imana iri kumwe n'u Rwanda. Ndashaka kujya hehe? Intsinzi byonyine yo guhagarika jenoside, amahanga yadutereranye, ibihugu byose birimo bitureba, twabonye igihugu kibohorwa akarere ku kandi, intara ku yindi, kiragiye byitwaga komine, segiteri na perefegiture. Tubona abantu bambuka umupaka bagenda bahunga. Icyo nshatse kuvugira ibi ngibi ni ukugira ngo nkubwire intsinzi ya kabiri yabaye ku Rwanda. Ni umunsi gavumenti y'u Rwanda yazamutse ijya muri Rubavu, ndabyibuka neza. Hazamutse perezida, hazamuka visi perezida, hazamuka inzego z'ubugizi gisirikare zigiye kureba uburyo abanyarwanda barimo batahuka bava muri Kongo bagaruka mu Rwanda. Na CNN yaramanutse, n'abasenga Antoine Rutayisire yari ari muri hoteli arimo ashima Imana, ngo ashimye Imana ko abanyarwanda bongeye gutahuka. Si kwari gushima Imana gusa, twese twabonaga intsinzi yo kuvuga ngo abari barafashwe bugwate n'abasize bakoze jenoside mu Rwanda, za ngabo z'u Rwanda zigera zirababohoye, bagarutse mu gihugu cyabo. Cyari kivunge kinini. Burya hari abantu bajya bavuga badahereye ku mateka uko twayabonye, twavuga tuyaca hejuru ngo twabonye u Rwanda rwiyubaka, ariko tujye twibuka mu Rwanda harimo abaturage bakeya cyane. Kuki interahamwe zijya guhunga zimaze kwica abantu, zagiye zibwira abantu bose muri abo ngabo nakubwiraga imiryango y'abahutu benshi, baravuga ngo nimuze duhungane kuko inkotanyi zije zirimo zirabica, ariko hoya siko byari biri. Bahunganye abantu kugira ngo babafate bugwate, basize batsinzwe, basize bamenya amaraso, baragenda bafata bugwate. N'uyu munsi birirwa bakangurira abantu, interahamwe zifata abantu bugwate batigeze bagira icyaha na kimwe. Yego kuko yenda bari mu bwoko bumwe babibonamo, ariko babafashe bugwate abandi muze tube turi kumwe, bakanga ko bataha. Ariko kiragiye twabonye intsinzi ikomeye, tubona abanyarwanda benshi bari barahungiye muri Kongo batahutse bakuwe mu maboko y'interahamwe. Nkuko babivugaga nayo yarahungiye za tingitingi, mu nkambi ya za Mugunga, muri za Kibumba, genda nahazi. Ariko aba bantu baje bameze nk'ababohowe kubera yuko inkotanyi interahamwe zari zarabafashe bugwate, zikavuga ngo ni mwebwe mugaragaza koze zacu dushobora kwiorganizinga tukagaruka mu Rwanda, ngo mu inkotanyi ngo ni muri rwego rwa Rwanda, ngo turaje tugaruke turwisubize. Bagafata bugwate bari abantu, ariko byabaye intsinzi ikomeye ubwo bari abantu inkotanyi zababohoraga, ingabo z'u Rwanda zababohoraga, bakagaruka mu gihugu cyabo. Ndetse gavumenti y'u Rwanda ijya kubasanganira ku mupaka wa Rubavu. Abanyamakuru baramanuka, tujye twibukiranya amateka kugira ngo abantu babyibuke. Bari barafashwe bugwate, umuntu utaragize icyaha akora, umuntu ufite amateka meza mu Rwanda agafatirwa bugwate n'interahamwe zivuga ngo mwe muretse gatoya turaje tuzongera dukora buriya buyobozi twongeye tugaruke mu Rwanda.
bagira amahirwe babona bagarutse mu Rwanda. Abo nabo bazanye ibikomere, bakibaza ngo uko twavutse uko turi, kuki twaguma kugenda amahanga muri ubu buryo runaka. Ariko none ukabireba ukavuga ngo aba bantu interahamwe zabisanishijeho, zasize zimennye amaraso, zinabafata bugwate, zinabashyiraho iterabwoba zabo nimusubira hariya bazabica. Genda nanagaruka ku bantu bajya bavuga ngo zino jenoside yakorewe abahutu. Ntabwo ari jenoside, kuko jenoside igira uburyo itegurwa, igira uburyo ikorwa n'uburyo izakorwamo. Nta jenoside yateguwe. Ese deho mvuze ngo iyi Inkotanyi zaje gushaka kwica abahutu, zari zifite zo bafite hano mu gihugu, si byari ngombwa ko zijya kubasanga muri Kongo. Nuvuga ngo n'abari hano byari binaboroheye kuko igihugu cyari cyamaze gufatwa, bari bari aha ngaha. Amabwiriza arasohoka abuza abendaga kwihorera turabireka, bari bahari benshi. Nta mpamvu yo kujya kubashaka muri Kongo kandi n'ubundi hano bari bahari. Iyo baba bariho gahunda yo kubatsemba, bari kubategera ku mupaka wa Rubavu, ibihumbi n'ibihumbagiza byambukaga umupaka byinjiriyemo n'interahamwe baza kuza gutangira igikorwa cy'ubucengezi, bari kubafatira hariya bagatangira iyo jenoside. Bavuga bateguye ko jenoside ntabwo yateguwe, ntabwo yabayeho. None ngarutse ku cyo mbajije ngo abagiye bapfa intambara igira bihitana, nubwo byagenda gute ushobora no gutambuka isasu kugwa mu mutwe kubera ko abanye n'abantu nicyo navuze bakoraga ibikorwa by'iterambere. Aba bantu nicyo navuze kimwe twavuze ko turi kwirinda, kuko hari igihe dushobora kuvuga ngo turi kwirinda ko abantu bapfobya jenoside, umuntu akabikora kubera ko nawe hari uburyo bamukomerekeje. Umuntu wenda ise ntacyo yakoze, ariko muri bandi bashimuse baragenda muri cya gihiriri, wenda yishwe n'amacinya, wenda yishwe n'inzara, hari n'abagwiriranye, hari n'abagize gute, agapfirayo aho ngaho agakura ari imfubyi. Ese uwo muntu kuza akamubwira ngo uri muri famiye kwa kanaka, wari utuye ugasozi kari gatuyeho kanaka wishe abantu, ibyo ntabwo bibangamira ubumwe n'ubwiyunge? Theo, erega burya ngira ngo abantu bakwiye kwicara bagatekereza, bakanadutekerezaho natwe. Niba umuntu ababazwa nuko yagiye muri Kongo akicwa n'amacinya, ariko se abatutsi bapfuye hano mu Rwanda bapfuye bazira iki? Yenda bityo gihe cyari kitaranabaho, barabahigaga, bagashyiraho imbwa zibahiga, bagashyiraho interahamwe zibahiga. None umuntu agahunga, guhunga ko kavaho, bakanamuhigaho yahungiye, bagashyiraho imbwa, bagashyiraho abamuhiga n'ibiki byose. Ni ukuvuga ngo icyo nshatse kuvuga ni iki: intambara ntabwo itoranye, kandi yenda n'abantu bagiye bashyira muri logique intambara igira uburyo irwanwamo. Yenda byagiye binavugwa uburyo u Rwanda rwagiye rubohorwa. Iyo urugamba ruriho, ntabwo uri gutsinda urugamba afunga inzira zose, asiga inzira uwo barwana ashobora gucamo, kuko iyo zifunze zose wa muntu nawe yongera akihagararaho akakugarukira, ukaba utanizeye iyo nsinzi kuri buyigire. Ari nabyo byabaye muri Kongo, nibyo byabaye mu Rwanda mu gihe cya 1994. Iyo badasigirwa inzira ibaganisha muri Kongo wendaga guhungira, yenda bari kugaruka bagakora resistance ku Nkotanyi. No muri Kongo hari inzira yari ihari y'abantu bashobora gucamo, bakagenda bakagaruka bagaca Rubavu, none bagataha mu mahoro. Ariko bagiye mu mashyamba bafashwe nka za nterahamwe, haba abandi barwanyaga gutaha, kuko bakoraga icyo bita reorganization, bari kongera kwitegura kongera gutera u Rwanda. Hari n'amahanga yagiye abaha inkunga zo kugira ngo batere u Rwanda. Iyo umuntu agahunga ataza ahungira, ariko abaciye mu nzira igaganisha gutaha mu Rwanda abo barakize. Abaciye mu zindi nzira yenda n'amateka turi kwibukiranya, nawe yenda dushobora no kubiganiraho nawe wagiye ubibona. Baragumye barirukanka, ngira ngo hari n'abagiye muri za Cameroon, hari abagiye muri za Congo Brazzaville, ibirometero n'ibirometero. Kubera iki? Ntabwo bayobotse ya nzira basigarijwe yo kugira ngo bagaruke mu gihugu cyabo, kuko iriya nzira ari ifunguye. Ubuyobozi bw'u Rwanda bwagiye kubakirira ku mupaka bubabwira ngo murakaza neza mu gihugu cyababyaye. Yenda ngaruka cyane Theo, yenda niyo mvuga ibi ngibi nagiye mbona no muri commentaire, hari abantu bagiye bavuga atari ko se abapasiteri basigaye bavuga politike. Ese abapasiteri ibi ngibi bihurira hehe n'umurimo w'Imana bahamagariwe? Ariko ndabibutsa ko kiriya gihe Theo twari dufite umuhamagaro tunakurikira mbona umuntu wagize impact cyane mu bumwe n'ubwiyunge, Antoine Rutayisire. Hari gahunda yari yashyizeho yitwa gusengera igihugu,
kandi mu gisubizo cya mbere cy'ibisubizo babonye ni uko impunzi zatahutse zikagaruka zari zarashyizwe mu maboko y'interahamwe zidashaka ko bataha. Cyari igisubizo gikomeye ku gisubizo cy'abasengeraga u Rwanda, kikavuga ngo hari abantu bagiye ari innocent bafatwa bugwate n'interahamwe zasize zimennye amaraso y'abanyarwanda, ariko bagaruka mu gihugu n'intsinzi yari ikomeye nk'izindi ntsinzi zose u Rwanda rwagiye rubona. Ndetse no mu gihe cy'abacengezi, yenda twabivuzeho nabivuzeho, muri aba bantu bagiye batahuka hari abatahukanaga intwaro mu byo batahukanye mu misambi, muri za matera, baragenda bajya mu turere runaka two mu majyaruguru bakora icyo bita ubucengezi. Aya ni amateka twanyuzemo, buri wese arayazi. Noneho mu bacengezi habayeho intambara y'abacengezi, ariko icyo nshaka kuvugaho ni igikorwa cyabayeho cyo gusengera igihugu, ngaruka ku muryango wa AEE urewe na Antoine Rutayisire, ahuje umutima n'uwitwa Joseph Nyamutera, ngo barazamutse bajya ku musozi barasenga bahuje umutima basengera ingabo z'u Rwanda zari mu gikorwa cyo kongera kugarura umutekano usesuye ku gihugu cy'u Rwanda. Niho igisubizo cyabonetse, intambara y'abacengezi irarangira, barasubizwa. Bisobanuye iki? Ni ishusho igaragara ko nitujya hamwe duhuje umutima, amoko yitwa ko yagiranye ibikomere cyangwa se aho ubumwe n'ubwiyunge buri cyangwa aho umunyarwanda iri, nuko abishe n'abiciwe bajya hamwe bakagira umutima umwe. Kandi niyo politiki y'u Rwanda, niyo politiki iri muri komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge. Hari igisubizo gifatanyije n'ingabo, gifatanyije na gavumenti ku bibazo byose tugenda tubona. Icyo gihe barafatanyije barasenga, ingabo ziri ku rugamba, leta y'u Rwanda ivuga ngo u Rwanda rukeneye umutekano usesuye mu gihugu cy'u Rwanda. Tubona ibisubizo kugeraho nyakubahwa perezida wa repubulika yavuze ngo nimuryame musinzire, umutekano w'abanyarwanda n'u Rwanda urarinzwe. Arababwira ngo nimuryame musinzire kuko umutekano urahari. Kuki habaye ibyo bikorwa byose bifatanyiriza hamwe, umutekano uraboneka. Ariko ngaruka cyane ku kibazo wari wabajije cyo kuvuga ngo abisanze muri iriya situation ya Kibumba, ya Tingitingi n'izindi nkambi zose zari ziri hariya, bagiye bajya mu mashyamba. Intambara itwara abantu benshi, kandi burya abantu bari ku ruhande rumwenda rwatsinze, ariko no ku ruhande rwatsinze narwo ruratakaza, no ku rwatsinzwe ruratakaza, hakabamo abaturage bahagwa. Nuvuga ngo hahereye intambara abantu barapfa. Rero nkavuga ngo abantu ntibitiranye ibyaha by'intambara cyangwa se abaguye mu ntambara babifate nka jenoside, bashatse kubikomparinga na jenoside yakorewe abatutsi, aho umuntu yahigwaga atagira intwaro, izo mbunda ntazo bari bazi, bahigwa bukwari, bahigwa babashaka mu mazu, hari n'ababa bababuze babahiga mu masaka, hashyirwaho imbwa, hashyiramo abahishura, hashyiramo ababiruka inyuma, ariko nta cyaha kigaragara babashinja ko gusa bavutse n'abatutsi. Nkavuga ngo ibyo bintu ntabwo bikwiye kugereranywa. Ndetse ngaruka ku buryo bwo kubaka igihugu, burya hari ukuntu twese twagakwiye kutirebaho. Aribyo mubwira ngo ntabwo nari nkwiye kureba gusa ko nabuze abantu, ariko nishyira mu mwanya, navuga ngo ariko si uyu muntu. Ndahera ku buhamya bw'abantu bagiye batanga ubuhamya muri ibi by'ubumwe n'ubwiyunge. Hari umudogiteri yitwa Olivier yigeze kuduha ubuhamya turarira twese. Si ubuhamya ko yaje urokotse jenoside, ahubwo ni ubuhamya yuko yari muri bariya abantu bagiye muri Kongo n'uburyo bapfuyemo. Aduha ubuhamya aravuga ngo ndi mu nzira turimo duhunga, bambaye ingata ku birenge batakibasha kugenda, yarahetse murumuna we amumarana ukwezi mu mugongo atazi yuko yapfuye, kuko yari mutoya, ataramenya urupfu rwo ari rwo. Yari umwana wakuze neza, aba mu Kiyovu, papa wari majoro mu ngabo zatsinzwe, ariko uko se yirukanka ari majoro, umwana arimo aramugenda inyuma. Uriya ari mu ngaruka z'icyaha asize akoze, ariko umwana ari innocent, yabagaho neza. Iki Kiyovu cyari nka Nyarutarama, bari bafite amazu meza, bari barakuze neza. Aravuga ati umubabaro narawugendanye, atinze kumenya Imana. Atariko nakwishyira mu nkweto z'abiciwe,
avuga se ko twe twari tubayeho neza na leta bari batari barabayeho nabi. Ese uyu munsi nicaranye na Yves yabuze abantu bose, njyewe nabuze muri umuntu wanjye nagiye nikoreye amfira mu mugongo, niki njyewe natekereza? Uvuga ngo iki nicyo abanyarwanda bakwiye gutekereza. Hari ibintu abantu bisanzemo, nicyo mpamvu ngo ni ibikomere bikomeye by'abantu bisanzemo batari bakwiye kuba babirimo. Abasize bakoze jenoside, ingaruka z'icyaha zibagendaho, ari hano barokotse ingaruka z'ibyo bakorewe bibariho. Umuntu asigaye ari umwana w'imyaka 15, areze barumuna be, arabakujije, abishyuriye amashuri, abantu bakuze imburagihe. Teo n'urugendo rurerure tutanasobanura uyu munsi ngo tururangize. Hanyuma urugendo rurerure rero rwaratangiye, rutaho rugeze, ruzanakomeza. Reka wenda tugana no ku musozo tuvuge ngo ese aho u Rwanda rwiyubatse rugeze mu by'umwe n'ubwiyunge bw'urugendo bijyana n'iterambere, kuko hano ngo bakiyubaka mu mwene ubwiyunge abantu batanariye batanabayeho, n'u Rwanda rwiyubaka no mu bindi kugira ngo ibihe biri imbere bikomeze, cyangwa se igihugu kimaze kinatera imbere no mu by'imibanire, ruzagere ku mwene ubwiyunge navuga ngo bwuzuye buri ku kigero gishyitse, umuntu avuga ati ibi byararangiye iki, cyangwa hakwiye hasabwa iki kugira ngo ibyo bizagerweho? Ikintu gikomeye na buri munyarwanda wese akwiye gutekereza ni ukujya mu mwanya wa mugenzi we. Ndetse nanabivuga cyane yenda no mu gihe tuganishamo cyo kwibuka abacu bazize jenoside yakorewe Abatutsi. Burya umunyarwanda aravuze ngo tugarure agatima impembero. Kugarura agatima impembero ni iki? Uvuga ngo buri wese agerageza kujya mu mwanya wa mugenzi we. Njye nabuze mama, nabuze data, ariko n'undi wo ku ruhande yabuze nyina, yabuze se, yenda ni bapfuye muri condition zimwe. Ariko noneho nkavuga ngo twese abanyarwanda tugarura agatima impembero, navuga ngo u Rwanda ruzubakwa n'abana barwo, rutarimo ivangura. Rwanda turota n'u Rwanda rutarimo ko umuntu yiyumva ko ari runaka rutundi. Yenda nanavuga ko dukwiye gutekereza mu buryo buri positive cyane, tukanagendera muri gahunda za leta. Burya leta ikidushyiraho gahunda nziza twese dukwiye kugenderamo no kuzigira, kuko hari n'abandi bashaka kugendera mu bundi buryo, bagashaka no kugumura abafite ibyo bikomere, akavuga ati niba wagize igikomere runaka, oya wabitewe na ba runaka, haguruka igende gutya. Ariko iyo umuntu ashaka kubaka, uravuga uti hari ibyo dukwiye kureka twese tukareba imbere. Ngira ngo iterambere turimo tuganamo twese riratureba. Iyo usigaye muri ayo mateka yagiye atuboha, usigara inyuma. Kandi nanone iyo uri mugana imbere, uravuga ngo abo ngana nabo nzakorana nabo ntabwo background zabo nzizi. Ariko nkavuga ngo kuko nkeneye iterambere, nkeneye igihugu cyacu, ngomba kubaka, sinshaka gusenya. Ngira ngo na nyabukuru wa Perezida wa Repubulika yize kuri bavuga ngo turinde ibyagezweho. Hari ibindi biganiro njya numva by'urubuga rw'imikino by'abihangira imirimo, aho bashyiraho ijambo rito Perezida yavuze, aravuga ngo Imana yaduhaye igihugu. Ubu mu gihugu turimo dufitemo opportunity nyinshi ziruta ibikomeye mfite, ziruta ibibazo mfite. Ahubwo nkwiye kureba imbere nkavuga ngo sinzasigara inyuma mu bandi, nanjye ngira umusanzu ntanga ku kubaka igihugu. Nibyo koko dufite ibikomere mu gihe cyatambutse, ibikomere bishobora guhura nawe Theo, tukagira uburyo tubiganiraho. Nakubwiye ngo dufite benshi, niyo mpamvu najya mu ingero nyinshi, hari abagiye bahunga bahuye n'izo ngaruka, ari natwe abasigaye twasigaranye ingaruka. Dufite n'imiryango turera yagombaga kurerwa n'ababyeyi bacu. Noneho twese tukareba imbere, tukareba aho igihugu kigana. Imana yaduhaye igihugu, duhanga imirimo, dufungure companies, dukore imirimo, dushaka ubuzima kuruta gusenya. Kubera ko u Rwanda rwubatse inkingi zishobora kurengera igihugu cyacu. Ngira ngo hari nuko umwanya tubanye mutoya, ariko numvaga nanashaka yuko tuza kuvugana ku rugendo rurerure u Rwanda rwanyuzemo. Kandi noneho nk'abasenga tukavuga ngo burya abasenga nabo baba impande nyinshi. Abantu basenga mu buryo buri negative, bakibwira ko uko babishaka, kuko n'ijambo ry'Imana rivuga ngo
umuntu yoshywa n'umutima we, abashaka koshywa n'imitima yabo bagashaka kugaruka kuba mu byatambutse, bakazana ubuhanuzi bushaka kujyanisha mu byo bifuza. Ariko Imana iyo yatoranyije ikavuga ngo nshyizeho ubuyobozi, kuko birivuga ngo ubuyobozi bwose bushyirwaho n'Imana, kandi ikavuga ngo amategeko nyamanurira mu mwami, umwami akayamanurira mu baturage. Iyo ushatse kopoza ku mwami ako kanya ntabwo biguhira, abo kuko Imana yatoranyije uriya. Iyo ushatse kugendera mu murongo aguha, ugendera mu mategeko Imana yashyizeho. Icyo ni ikiganiro tuzagirana. Ibiganiro ngo ibiganiro byo wavuga iby'u Rwanda, amateka y'u Rwanda ni maremare, iby'Abanyarwanda ni nkuko rega n'igihugu nabwo tuvuga amateka, tuba tuvuga Rwanda rufite andi mateka menshi akomeye, kuko ari nk'abantu mu rwego rw'ubuhamya kubwira batuye muri 1998 nagiye mu Budage, babwiye ko n'umunyarwanda bariruka, sibyo? Kuko bazi ko abanyarwanda bisobanuye umwicanyi. Ntabwo ariko bikimeze ubu. Umunyarwanda agera mu mahanga ukumva amazi y'ibindi bintu, baramubaza ibintu bivuga ku Rwanda bindi, mu gihe uhagera gusa ngo nese nguko ikije Nyabuto n'Abatutsi uri umuntu cyangwa uri umututsi, bikari ibintu umunyamahanga kwakiriza. Ubu ntabwo ariko bikimeze. Kugira ngo rero bijyanye n'amateka y'u Rwanda n'ibyo ku Rwanda twaganira ni byinshi, ngira ngo nkuko tugukenera ku ngingo cyangwa se nawe ukagenda icyifuzo cy'ibitekerezo bifuza gutanga mu gice ku Kwezi TV, no mu gihe gitaha tuzakora n'ibindi biganiro. Ndagira ngo ubwo wenda ngushimire nshimire buri wese wadukurikiye, mvuge ngo ibiganiro byacu byo nakagaruka. Ufite n'igitekerezo, nyamuneka abantu batukana ntabwo biba byiyubashye. Ufite igitekerezo gicalenjinga icyundi, akenshi ntekereza ko umuntu utukana aba yabuze igitekerezo gicalenjinga kivuga kuti hano wabeshye wakaba wabigenze gutya. Biraruta kubuta gutuka umuntu, kuko iyo ufite ingingo ifatika ivuguruza umuntu cyangwa se imwunganira, biba byiza kuruta gutuka. Reka Theo naguciye mu ijambo, ngiye nabaye challenged ejo bundi muri Amerika. Joe Biden bari mu matora, bamubajije ku kibazo avuga ngo ariko se ko abirabura abicanye n'abazungu bagapfa no mu rupfu rubi, yenda uzakora iki kugira ngo ngere wunge abanyamerika? Arabasubiza ngo tuzigira ku Rwanda uko bongeye kubana. Niba abanyamerika bashaka kwigira ku banyarwanda, kandi twebwe abanyarwanda tukiyevariwa tukabona tukiri mu rugendo, nuvuga ngo dufite igisubizo gikomeye ku banyamahanga cy'ubumwe n'ubwiyunge u Rwanda rwakoze. Ntabwo ari ibisanzwe ko abantu bicirwa, abishe bakagaruka bakongera bakabana. Amerika ikavuga ngo tuzagenda twigire ku banyarwanda, nanabisubiramo yenda n'igihugu aho tugana, nshaka kuvuga aho tugana, abanyamahanga bazaza kwigira ku Rwanda. Turi ko ubuhanuzi abavuga ibibi bavuga, ariko icyo dufite ni uko abanyamahanga bazaza kwigira ku Rwanda, ko twagize iterambere, ko twageze ku bumwe n'ubwiyunge, abishe n'abiciwe bakongera bakabana. Amahanga arashaka kutwigiraho. Niba Amerika ishaka kuza kwiga uburyo izabanisha abirabura n'abazungu, ikavuga ngo tuzaza twigire ku Rwanda, buri munyarwanda wese akwiye kwitegura akavuga ngo ni gutya twongeye kwiyubaka, ukaba umurongo ugaragara ngo dore ibyo twakoze, nabo bakagenda bakabifata bakabishyira mu bihugu byabo. Central Africa bakavuga ngo turashaka kongera kwiyunga, ni gutyo. Sudan abarabu n'abirabura bakavuga ngo turashaka kwigira ku Rwanda. Nuko u Rwanda rwakoze intambwe ikomeye mu kintu cya reconciliation, mu kintu cy'ubumwe n'ubwiyunge. Twagize inkiko gacaca zitandukanye, n'ubundi butabera, mu butabera bwunga, ni ibintu byinshi. Theo rero nakubwira ngo nunanyerenera ikindi gihe tuzaganira. Njya numva afite inyota yo kuganira nawe cyane, kuko yenda n'urugamba ruriho muri iki gihe nibyo nabibona muri barakora comment, baravuga ngo kuri YouTube niho twabonye tuvugira, ariko n'abavuga ibyiza turahari. YouTube tuyiriho kandi tuzavuga ibyiza u Rwanda rugezeho n'uburyo twarubinyuzemo, kandi n'uburyo amahanga ashaka kuza kwigira ku Rwanda kubyo tugeraho. Gusa icyo ngicyo nari nguguye cyarantangaje kubona Amerika ishaka kwigira kuri twebwe ku bumwe n'ubwiyunge, kandi uyu munsi tukaba dushaka kongera kubisubiza inyuma. Ni nko kuvuga ngo mfite urugo rwiza, umuntu agashaka kuza kureba uburyo nubatse urugo rwanjye kandi agasanga biracika. Twongere dusubire ku karago, dusubize agatima impembero, tuganire ayo mahanga tuyigisha uko abantu babana, uko imbabazi zitangwa, uko imbabazi zisabwa, nuko abantu bongera kubana. Ndagushimiye cyane. Murakoze cyane Yves, kandi nawe mukomeza ugira ibihe byiza mu bivuga butumwa no mu bindi bitekerezo utanga. Nyirago bivuga butumwa si ukuvuga Yesu gusa, ijambo ryose rishobora kugira ikintu ryubaka, nivuga butumwa kandi byiza. Urakoze cyane nawe ubutaha. Urakoze.